twarahunze ba mama bahunze natwe tubakurikira tutazi ibyari byo ariko nyuma yaho baratubwira amateka yabaye ko ari genocide yakorewe abatutsi muri 1994 none tubaho mu mashyamba ariko nyuma yaho tuza kutaha ducurwa na leta y'u Rwanda itugezeje inaha irakomeza iratufasha imaze kutufasha kubera buzima twavanye muri Congo twari mu buzima bubi hari abari wazaga amabwaki kubera mirire mibi nyine yo mu mashyamba ariko tugeze inaha leta y'ubumwe iratufasha bigeze aho mfashanyo muri leta irarangira irangiye nyuma turongera tusubira hahandi ariko nyuma yaho mwaka urangiye twagiye kubona haje mushinga wa mubuka byokofi uraza ufashe ufata mirima barapima bashaka abakozi njya kuyandikisha ndavuka ni nanjye njye kusaba kariya kazi wenda bakama bama kano kazi ndakora ubwo ndahembwa ngura inkoko inkoko iraturaga nguramo ihene maze kugurisha ihene nguramo ingurube ingurube yanjye igiye kugagura ndi kuteganya yuko zaguramo n'inka kintu nifuriza abantu basigaye mu mashyamba niko nabo bataha bakaza tukifatanya nasanze ino leta nago igira amacakubiri ngo itoranye ngo uyu yakoze genocide cyangwa uyu niyayikoze oya twese itufata kimwe nyuma yaho n'uyu musinga wa mubuga byokofi nawo waraje uratuhuza twese ari uwakoze genocide ari uwayikorewe twese iratuhuza ubu iyo tuhuye mu murima turaganira twese tukasabana tumeze nk'abana b'umugabo umwe ubu nta kibazo dufite murabona nk'uko bisanzwe mugeze mu rugo rwanjye ni ahangaha murabona ndi kumwe n'abana babana n'abanjye uyu n'uyu nabavanye muri Congo ari batoya ariko nageze inahangaha abana banjye bamaze kutufasha bajya mu buzima bwiza bana nabasize mu ishuri uyu ageze muri secondaire uyu ageze mu wa kane none ubu nicaye hano nta kibazo nubase n'inzu nayo akenshi naho havuye no kugira ngo mbone matafari n'uyu mushinga mbuga byokofi wamfashijemo nkakorera tufaranga nkazana nkaha abafundi bakanyubakira inzu none nabonye inzu naje hano mba mu macumbi ariko kubera kano kazi ka mubuga byokofi kangezeje ahantu henshi ubu maze gutera imbere ngeze ahantu harehare cyane uyu mushinga mubuga byokofi ni umushinga nashimira cyane ungezeje hano hanini cyane kubera sinari kuzishobora kugira ngo mbone inzu nk'iyi ngiyi kwiriwe bagundiriye hariya mu mashyamba abana batiga bafite bana b'abasore bana b'inkumi babiriza mu mashyamba nta mashuri ntibazi naho ikigo cy'amashuri kiba ntiwabaza mwana ngo akwandikire n'izina ngo arishobore ariko muri iki gihugu ubaza n'akana nk'aka ngaka ushobora kukabwira ngo nyandikira izina ryawe kana kakakubwira ukakabwira nk'ikintu wenda mu cyongereza kana kakakusobanurira ariko hariya mu mashyamba usanga umusore uramubaza wenda ntiyazi na a ko bayandika nicyo mbakangurira ko bashobora kutaha bakaza bakubaka igihugu cyabo nta n'ikibazo kiri muri iki gihugu abantu twabanye mu mashyamba ya Congo nkaba mbifurize yuko mugomba kutaha tukafatanya kubaka igihugu nasanze kino gihugu ni igihugu cyiza nibo batubwiraga ngo ni habi ngo biki ariko hari leta izi gufasha abantu neza mugomba kuhunguka tukafatanya kubaka igihugu twe twarahunguse twarabanye masisi tubana wari kare ubu naraje muri 2012 ubu umwana wanjye yageze mu mashuri mwa mbere wa secondaire ubu agiye kwiga n'undi wa kabiri nawe nuko ubu ngiye kuzabagurira inka mbaguriye ikibanza hejuru y'ubuyobozi bwiza twasanze muri iki gihugu mugomba kuhunguka tukafatanya kubaka igihugu.